Mbwira, hari abahungu baba bimereye nk'imibu, baba bibereyeho mu buzima bumeze nk'ubw'imibu nyine. Iyo atarakurya arakuduhira mu matwi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, aguhamagara, agutesha umutwe. Aho wahungira uwo mubu hose uragukurikira. Gusa reka azakurya akarawundi kamwe turimwe gusa, uhita uyorwa ahantu aciye. Gusa ngewe sinanabarenganya. Ubundi umuhungu nazaza kugutera, tujye ubanza umubaze ngo urashaka umutima cyangwa urashaka umubiri. Hari igihe usanga uri kumuha ikintu adakeneye, ugasanga uri kumuhereza urwo rutima rwawe yishakira umubiri. So ujye ubanza umubaze, umare umenye icyo ashaka aba ari kimuha. Nasanga utayishaka kukimuha, ugumane baro zawe. Ibyo bintu muba muri kwivugishwa ngo sinkunda ngo kwambara ngo ubujipo bugufiya, ngo sinkunda ngo komekesha inzara, ngo sinkunda ngo abakobwa, ngo sinkunda ngo, turabizi ko nawe uba ubishaka muri wowe, uba wabishegeye. Uratubona ahubwo agashaka kakwica, ukagenda ukihagararaho ku ruhande ngo si ubikunda. Wabikuye hehe se? Urambara amajipo magufi ufite aya maguru yo gushyiramo? Ntimukatwiyemeyeho, turabizi yuko mubyanga kuko nta bushobozi, cyangwa niba munabufite nuko bitababera. Mujye mutureka twebwe dufite ibyo dushyiramo tujye tuyashyiramo, mwasombe. Nk'iyo uri umukobwa urengeje imyaka 23, 24 gutyo, utandukanye n'abasore barenze batanu, nkawe waretse kwivuna, ubwo ntagomba ko umuhamagaro wawe ari uwo kumumasera. Ntimukagore Imana, ntimukagore Imana. Ukirirwa wasamye ngo ndasengera umugabo wanjye w'ahazaza, ngo mara ndindira umugabo wawe w'ahazaza. Hawe Imana yagushaka mu murimo wayo, uri kuyigora ngo umugabo wawe. Ujye ubanza uyibaze ngo Mana, bundi uwo mugabo arahari? Ngo ntusohoka, ngo ntukunda football, ngo ntukunda gusohoka, ngo ntukunda volleyball, ntukunda football, ntukunda basketball, nta kintu ukunda. Nkawe waje kuri iyi sikoti izuba, Tukwakire tuvuge ko waje uri umugereka, waje utateguwe, tubimenye. Man, ntabwo kuba utenjoyinga bivuze ko uri umwana mwiza. Bivuze ko uri urumara, ahubwo ufite ikibazo mu mutwe. Kutenjoyinga ntabwo bikugira umwana mwiza. Kujya mu rukundo ni byiza, biranaryoha, ndanabikunda, ariko ye muko gukundana n'umuhungu ukurusha ubwiza, Oya, ntoya, oya rwo. Mujye mumbabarira mwambare inkweto zibakwira, izitabakwira mujye mubyihorera. Ibyo bintu byo kwisodeka muri 37 wambara 40, mujye mubireka. Mujye mwambara inkweto zibakwira, mujye mushaka ibiguru yanyu. Umukobwa ni iki? Umukobwa ni umuntu wese ushobora kwicara hasi agapfukama, akarira, agasaba imbabazi, akavuga ko bitazongera, mbese ku buryo anaryama hasi. Gusa akantu kaba karenze aba ari kukubeshya, aba ari kukubeshya. Uwo niwo bita umukobwa. Ujya werura ubimubwire. Niba unkunda jya ubimbwira. Ibyo nibyo kwirirwa wirebeshwa amafoto yanjye uvuga wa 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 shiseke nyi wa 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 wa, wowe urambiranse waba. Niba unkunda ngwino ubimbwire. Iyo foto uri kubwira irumva iri bubimbwire ko unkunda? Wa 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 ke waje ukambwira, ubizi ute niba ntari si ngo nabanenganenzi. Uzatinye umuhungu utakikorera ibiro 50 by'agasima, ariko akikorera umukobwa cyangwa umugore w'ibiro 80 mu buriri. Ubwo ni umunenganenzi, n'100 babigezamo. Mujye muva ku batekamitwe. Ubwo ntabwo ari ubunenganenzi, ubwo ntabwo ari ubutesi, ni abatekamutwe sha. Umugore, umukobwa wongera umusatsi ku wundi, akongera inzara ku zindi, akongera itsike ku bindi, no ingoyi ku zindi, akongera amabere ku yandi, akongera ikibuno ku kindi, ukirirwa usakuza ngo yagutendetse muri babiri mwenyine, ahubwo aba ari mu makosa. Yaba akwiriye kubashoreranya nk'inzu ziri mu manegeka, nk'inzu ziri mu miturire mibi. Ibyo ni bike. We ntabwo nakostinze amafaranga nk'ay'uwo musatsi we aba yongeyeho uwundi, none urasakuza ngo yagutendetse. Ahubwo abakobwa basigaye bitonda muri babiri gusa. Boyfriend wawe yakubabaje, ntabwo bivuze ko abahungu bose ari bamwe, ntabwo bivuze yuko abahungu bose ari abagome nk'uwo boyfriend wawe. Hari n'ababikumurusha. Ibyo bintu uri kutwibwirisha ngo wirirwa upositinga ngo wambabarije umutima, baby, wowe wawe uracyanarimo. Twebwe iyacu bayikuyemo baranayigurisha mu Buhinde, none uracyasakuza wowe ukinarimo. Niba ukiri gusakuza ngo boyfriend yanjye yambarije umutima, umenye ko utigeze ukundana n'umuhungu. Wowe wari ukiri gukundana na besto, ubwo bwari ububesto. Twebwe iyacu bayikuyemo barayigurisha, barayigurishije. Ukuri kudutera isesemi wandika ngo kuri post ngo he broke my heart, ibiki n'ibiki n'ibiki. Ko igihe wapostingaga mutamikana ubufiriti bwa senkisasi utigeze. Abakristo b'ubu nabo aha, ni gute umuntu akubwira ngo mu ijuru niho iwacu, noneho ngo mu isi ndi umushyitsi, ngo bakanarizaho akajambo bavuga ngo sinzayitindamo, ngo sinzayitindamo, nzigira iwacu mu ijuru. Mu gitondo mugahurira ku murenge ari kuburana icyangombwa cy'ubutaka, ari kurwanira icyangombwa cy'ubutaka. Rero mbega umushyitsi w'umwana mwiza! Ese mwadusigiye ubwo butaka, mwebwe mukarwanira ubwo bwami bw'ijuru, twebwe mukadusigira ubutaka bwacu mu isi? Keretse n'ibyo muvuga namwe mutaba muri siri yabyo, ko ubwo butaka mubufite mu ijuru, akaba aricyo gituma mwirukanka ku byangombwa by'ubutaka.